Haleluya. Ngira mugenzi wawe ngo DJ nongeye kugusuhuza nkwifuriza umwaka mushya wa 2025. Haleluya. Muri Unity Church ni itorero niyumvamo ikindi nza sindwa n'abadayimoni benshi kubanza guhangana nabo. Hano ndaza numva amavuta ndi flowing. Haleluya. Nejejwe no kusanga hari abakozi Imana batandukanye. Ubutumwa bwa mbere nabanje guhabwa nabwiye ngo nibutse abashumba bahawe umurimo wo kuragira umukumbi wa Kristo muri Yohana igice cya 21 umurongo wa 15 kuza kuri 17. Hari amagambo igihe Yesu yarimo agiye gusezera intumwa ze yabwiye Petero nk'icyitegerezo aramubwira ngo Simoni mwene Yona urankunda, nuko arambwira ngo mwami ndagukunda, nuko Yesu aramubwira ngo ragira abana b'intama zanjye. Arongera mubaza inshuro ya kabiri. Ubu turi muri Yohana 21 umurongo wa 15 kugeza kuri 17. Ni kugira ngo buno buhanuzi mbutambutso n'ubutumwa bw'imbuzi kuko ni ubutumwa Kristo yampaye ngo mbabwire nicaye hariya. Bana hasube ntacyo bitwaye. Yohana 20 abafite zero za mudasobwa telefone zirirukanga cyane zagendana n'iminota kuko nimujya kubikura impapuro ndabasiga. 21 Yohana umurongo wa 15. Uwasoma yakwihuta mbanze mbinyuzeho kuko buno nago buri mu butumwa nateguye. Nuko Imana yashatse kuvuga n'abungeri bari hano. Kristo Yesu nashimwe n'umukumburi hano nawo wakira ubwo butumwa. Badusobere twumve. Yohana 21 13 kuza kuri 17. Aravuga ngo icyo bahageze. Aravuga ngo nuko bamaze kurya Yesu abaza Simoni Petero ati Simoni mwene Yona urusha abakunkunda. Aramusubiza ati ye mwami uzi ko ngukunda. Aramubwira ati bagira abana b'intama zanjye. Yongera kumubaza ubwa kabiri ati Simoni mwene Yona urankunda? Aramusubiza ati ye mwami uzi ko ngukunda. Aramubwira ati ragira intama zanjye. Yego. Aramubaza ubwa gatatu ati yego Simoni mwene Yona urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati urankunda. Nuko aramusubiza ati mwami umenya byose uzi kandi ko ngukunda. Yego. Yesu aramubwira ati ragira intama zanjye. Hanyuma nanjye reka mbanze basobanurire uhabwa inshingano zo kuragira umukumbi uwo ari we. Mbere yuko zihabwa nahawe ubuhanuzi busa nk'ubwo Pastor Alex yabwiwe ibigeragezo bigiye kuza bigafata yitwa abakozi b'Imana abayoboye cyane umukumbi. Umva ubutumwa nahawe hano. Luka 22 umurongo wa 31 ngiye kuhasoma hanyuma imirongo nyinyuramo twihuta mu minota 20 mpawe ndayibyaza umusoko n'ubuhanuzi si ukwigisha ariko nibura buri wese aratoramo. Kristo Yesu nashimwe. Nahageze nge Luka 22:31 kugeza kuri 34. Hana amagambo ngo Yesu avuga ko Petero agiye kumwihakana. Uyu nguyu ugiye kwihakana Kristo ni wa undi nyuma wahawe inshingano zo kuragira umuku. Kristo Yesu nashimwe. Kandi umwami Yesu aravuga ati Simoni dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka. Abasabye ari bangahe? Barenga umwe. Ariko ubwirwa ni wa undi yateganyije kuzaba umukuru w'abandi. No mpamvu atavuze Yohana, atabwiye Andereya, atabwiye ba Filipo, ahubwo abwiye Simoni. Kubera iki? Yamubonyemo urukundo ruruta rw'abandi. Ariko rero uyu nguyu urushije abandi kunkunda niyo nzahereza umukumbi kuragira. Nabwiye ngo mbabwire ngo mu gihe urukundo rw'abayobozi b'itorero rwamaze gucogora muri bo birakwiye yuko inshingano y'ubwa gishumba yuko aho kugira ngo muzaje kwikorera amaraso y'umukumbi wa benshi, inshingano muzazireke niba mutari kongera guca bugufi ngo musabe imbaraga ndetse n'urukundo rwongere rwiyongere rwo kuragira umukumbi. Kuko kuragira umukumbi wa Kristo nta kindi kiguzi bigusaba ngo ni ugukunda Kristo. Urukundo rwa Kristo muri wowe nk'umushumba cyangwa umuyobozi wese uri hano niba rucogoye ntabwo inshingano ya Kristo wakabaye cyicaramo, ukwiye guhereza undi ntebe ngo nyabuneka ndumva muri ngi urukundo rwa Kristo rwacogoye kandi umukumbi wa Kristo nawe uragijwe niba nkunze Kristo.
Kristo yasaba ngo Simoni Petero urusha abana bose kunkunda ngo yego. Yasaba ngo oke ubinyemeze mu kuragira umukumbi wanjye singutumye kuwurya no kuwica no kuwukomeretsa naguhamagaye kugira ngo uragire kandi ntuzawuragira ushingiye ku rukundo ukunda umukumbi ahubwo uzawushingira ku rukundo njye ukunda njye nyiri umukumbi. Kristo Yesu nashimwe. Rero nk'abashumba nabwiwe nishe hariya ngo mbabwire ngo mube maso Uwiteka agiye kuza kubarananwa namwe umukumbi yabaragije niba nta rukundo rwamugifite aho ngaho muzabaranwa nawe. Ubwo butuba bunyuzeho bw'umukumbi. Kristo Yesu nashimwe. Ikiguzi hari umudamu w'Imana yigeze kumbwira ngo imuhaye inkoni y'ubushumba. Mu itorero ry'Ababatista ntabwo bemera yuko umugore ahinduka umushumba, ariko igihe cy'Imana yaje kumbwira ndi guhanura uwo mudamu we yumvaga ari mu nshingano ariko watabyiyumvamo. Hanyuma Imana irambwira ngo mubwire ngo abyakire ngo niwe wabimuhaye, kubera ko Imana mubonyemo urukundo rwa Kristo bituma Kristo amuragiza umukumbi. Burya ntago kwambara ipantaro byo bihamya yuko uri umushumba w'umukumbi. Ugushumba intama ndetse no kujya muri kiyobozi byakabaye byaragenewe abagabo, ariko mu gihe abagabo urukundo rwacogwa Imana ikabona urukundo rw'umukumbi rufitwe n'umugore. Umugore aziba icyuho mu cyimbo cy'abagabo. Nabo ntago abagore baremewe kuzaba abashumba b'amatorero, ntabwo inshingano zari izabo. Ariko ubu ngubu Imana yambwiye igituma yemera ko abagore bayobora. Icyo gituma na rais wa Tanzania ni mwanamke. N'uyoboye Tanzania burya uriya yazibye icyuho Magufuli amaze kuva mu mubiri. Imana ishima yuko aziba icyuho, yamubonyemo ubushobozi buruta bw'abagabo bakabe bakora iyo ntebe bayicaraho. Rero Kristo Yesu iyo agiye gutanga inshingano abanza gupima igipimo cy'urukundo umukunda, ntabwo apima igipimo cy'inyungu ushaka mu by'Imana, ahubwo areba igipimo cy'urukundo umukunda. Ubusabane bwawe na Kristo buguhereza imbaraga zo kuyobora umukumbi nk'uko Kristo ashaka si nk'uko ushaka. Haleluya. Hano Yesu abwiye Petero amutegura kumuragiza umukumbi aramubwira ngo kandi Simoni, kandi umwami Yesu aravuga ati Simoni Simoni dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka. 32 ariko weho ndakwingingiye ngo kwizera kwawe kudacogora. Kwari Yesu yingingiye Petero, ntiyingingire Yohana, ntiyingingire Bandereya, ntiyingingire ba Filemoni bari abandi bose ba Barutolomayo. Kwari atabingingiye. Mwumve hano impamvu abashumba bakeneye amasengesho kandi abakristo ntimukabipfobye. Uwiteka ashaka yuko n'abashumba tubahereza agaciro, kuko iyo Satani azamuka itorero atagetinga cyane ahantu hari umutwe niyo ashaka gukubita n'inzoka kuyica neza ukubita umutwe. Kristo Yesu nashimwe. Nawe aramubwira ati wumva hano Petero apinga isengesho. Yesu yingingiye Petero ngo kwizera ko ni guco. Iri jambo risobanura ngo kwizera kwa Petero kurahari kandi kurakomeye. Ariko Yesu aramubwiye ngo isengesho ndarigusabiye ngo ntigucogore. Ijambo gucogora ni ukugabanyukirwa. Ubwo kwizera kwa Petero kwari guhari kandi gukomeye. Ubanza mwumva ko Petero hano kwizera ko kwari gukoze iki? Ariko kwari gukomeye. Ahubwo Yesu ari gusenga isengesho ngo ntiguco. Ubwo kwizera kurakome ntago kuracogo. Aravuga ngo rero imbere yawe ugiye guhura n'ibigucogo, niyo mpamvu ngo usenge ngo kwizera kwawe kudacogo. Nk'uko mwabwiwe ngo mubusengera abakozi b'Imana kuko agiye kuzibagerageza bakabona na za renti. Aha ngaha bashobora kuba bafite za renti. Sizi ubuno butumwa niba mukumva bene da. Uwo ari we wese waba uri umukozi wawe n'ubwo waba utari umushumba cyangwa kuba gusa uri muri minisiteri, ndaje mabwira abantu Satani arwanya ni abantu batabyumva kimwe nawe. Ariko hari abandi Satani akoresha atajya arwanya. Satani mbere y'uko kurwanya abanza kugutereta rebe ko mwabyumva kimwe, niko kugeragezwa. Iyo uguye mu moshya ukamuza bwo kwishushanya udashaka kwihana, agukura mu mubare w'abarwanya akakwandika mu bakozi. Reka mbisubiremo, Satani ntabwo arwanya abakozi b'Imana bose, ahubwo hari abakoresha. Impamvu iyo agugerageza akagugerageza mukabyumva kimwe ukagwa mu mutego. Iyo uguye mu makosa niba udashaka gukoreshwa nawe usaba ugufu ukihana ukongera ugahaguruka. Ariko iyo wanze guhaguruka ukabamuza bwo kwishura udashaka kwihana kubera ko wambaye wa mwambaro w'ubukozi bw'Imana. Icyo Satani akora rero mu buryarya agukoresha mu kugwisha abandi. Nicyo Yesu arimo abwira hano Petero, murashaka mukumve neza. Ariko wenda kwingingiye ngo kwizera kwawe kudacogora. Nawe numara guhinduka ukomeze numara guhinduka arimo avuga gukomeye ukomeze bagenzi bawe. Iri jambo tubivuga muri vice versa mu kinyuranyo. Kwizera kwawe ni gucogora
mu cyimbo cyo gukomeza abandi uzabaguha. niyo mpamvu rero aho satani azahita agukoresha mu ntege nkeya zawe, nugwa ukaguma mu kugwa uzagwisha abandi. rero satani aza abantu abasha guhereza akazi ndetse akanahereza n'agaciro. hari abantu benshi bakorera satani kandi satani atajya abara mu bakozi bari kuri payroll badahembwa ku kazi. njye niga mbwira abantu ngo gide ndamutse nguye nkabivamo, ntabwo nakomeza gukoresha na satani bisanzwe, nanyumanuka ikuzimu nakora contract nawe tugakorana, nkaba nzi ko ndi ku gihembo cye, nkaba nzi ko ndo kurimbuka ariko sinkoreshwe nawe kandi ntahembwa nawe. rero satani ntabwo akoresha bose, akoresha abo babyumvishe kimwe kandi abona bafite ubushobozi bwo kuba bakoresha n'abandi. niyo mpamvu rero Yesu agize impungenge abwira Petero ngo ndakwingingiye kwizera kwawe kudacogora, kandi numara guhinduka ukomeye uramenya uzakomeza abandi. mu yandi magambo, kuba satani agusabye dore umugambi wanjye, dore ubutumwa buravuga ngo menya umugambi w'Imana mu kugeragezwa kwawe. nubwo bwamanutse ari ubuhanuzi, mu kugeragezwa kwawe menya umugambi w'iki, harimo n'umugambi wa satani, ariko urasabwa kumenya uw'iki. mu kugeragezwa kwawe satani agusabye nta sengesho wasenga ngo bikurweho. Yesu ntabwo yabwiye Petero ngo ndagusengeye ngo bikurweho, yaravuze ngo apana, ahubwo ndagusengeye ngo ugire kwizera kugukomeza mu gihe uri kubinyuramo. hanyuma mu mugambi wanjye njye Uwiteka mu kugeragezwa kwawe Petero ni ukugira ngo uhakure inkomezi zikomeza abandi. nabwira ngo abari hano bagiye bakomeretswa n'abitwa abakozi b'Imana, abandi bagakomeretswa n'abatari abakozi b'Imana. nabwiwe ngo ni umuhamagaro mwarimo mutegurwa, ntabwo wagutumye kugenda kwihura ngo nawe ukomeretse abandi, ahubwo yemeye ko bagukomeretsa ibishaka kugira ngo uguheze antibiyotike zo kuvura ibikomere by'abandi. iyo umuntu yakugiriye nabi ntabwo bisobaye ko nawe ukwiye kugira nabi, ahubwo ibiguha amahirwe yo kwitoza no kwigisha abandi kugira neza ineza batakugiriye. rero abantu benshi baragiye muri kwa kugeragezwa, aho kugira ngo bakomere baragiye bagwira mu kugeragezwa. satani ahita abandika mu bakozi, hasigara ari mu rusengero aca imanza, ikindi agwisha n'abandi, abateranya n'abandi. aho ngaho rero nabyo ngo va mu gukoreshwa na satani nta guhembo, byaruta ukajya ikuzimu ukamukorera uri buhembe. korera Kristo uri kuri payroll y'ijuru, ubasha kubanjije mu gihe ritakwishura iburanye. ni mwebwe mwampaye akazi, si abantu. nta mpamvu yo kwishyuza abantu, ishyuza Imana. niba ariyo mwagiranye n'amasezerano yo kuyikorera izaguhemba, uzaba wishyuze mu deni. ishaka bizerwa. satani nababwiye ngo satani ashaka gukoresha bizerwa, niba ashaka gukoresha bizerwa nibo bahembwa. abantu benshi bakorera imbaraga za satani mu izina rya Kristo bafite amasengero, baranyaga bikabahira, bariba bikabahira, bateka imitwe bikabahira. wowe kuko uri umukozi w'Imana utari umwizerwa ku Mana no kwa satani ntiwemeye gukorana nawe amasezerano, aho ngaho satani aragukanda n'Imana ikagukanda, bakagukandira hamwe, kubera yuko urakaza uyazi. ntabwo uri uw'Imana, nta n'ubwo uri uwa satani. satani ntiyakubara mube neza, kubera ko akora nk'igikoresho cy'isoni nke gitererwa gukoreshwa imirimo myiza, n'ubwo uri igikoresho cy'Imana. uboneko rwa kabiri rwa Timoteyo 2:19 kugera kuri 21 hari amagambo atubwira ngo urufatiro rw'Imana ruracyahagaze. nubwo hari benshi bagaragara nk'aho batakiruriho, bitirirwa Kristo, insengero nyinshi ntabwo zikiri kuri uru rufatiro rwa Kristo. noneho rero Paulo arababwira ngo ruracyahagaze. hari ibintu bitapfukamira Bayali. ruracyakora iki? ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye, niba bara yuko ari uwa Kristo. ubwo uwa Kristo arasabwa kuva mu bidatunga, aramanuka aravuga ngo mu nzu y'inyumba harimo ibikoresho bitandukanye. hari ibikoresho by'isoni nke, ibyakoreshwa muri toilette, ibyakoreshwa nka rakerete zo muri toilette, ariko hakaba n'ibikoresho by'icyubahiro nka bya bisorori bigabura ibyo kurya ku meza. ibyo ngo rero biterwa n'uburyo wewe umuntu wahisemo. ngo umuntu wese niyiyeza. ntago bavuze pasiteri, ntibavuze apotre, ntibavuze ndano na titre, ni umuntu wese. Urwo rwa Timoteyo 2:21 ngo umuntu wese niyiyeza. nyuma yo kwiyeza ukitandukanya n'ibyaguteye kwandura wiyeza. hari ukwiyeza ngo Mana mbabarira ubusambanyi, ariko ntiwitandukanye n'uwo mwasambanye. uzasigara rero uri mu bubata bw'ubusambanyi, kubera yuko igihe Yesu avuga ngo muzamenya ukuri nako kuzababatura. dore icyo yavugaga ni iki ngiki Imana yigeze imishurira, ni ukumenya ukuri kw'impamvu uri mu bubata.
Didier nigeze ndwana n'umudayimoni wo kwikinisha na kureba porogarafi. Narebaga porogarafi ngaruka ngiye kwikinisha. Hanyuma mbwira Imana, none Mana ni gute nzara urubyiruko? Hari 2015 niwo mwuka wo kwikinisha wamfashe. Ariko 2013 nibwo Imana yatangiye kuvugana nanjye imperezwa mu buryo bwiyerekwa, ariko ntaranzi uko nzaba umuhanuzi. Yavuganye nanjye mu buryo bwiyerekwa live, nkanuye sinemera yerekwa ko nandi kwerekwa ku muntu wonzi. Mbwirwa n'ijwi irambwira ngo haramutse haje abantu bo musengana muri Scripture Union 2013 ari muri senior 4 atara kure buriya porogarafi niye nama wamugira. Ndavuga ngo shingiye kuri ibi bintu ndeba, nari maze iminsi nda porogarafi kuri telefone nkizera amapesi nta niyo mfite nyirebera ku banyeshuri muri dortoir muri dormitory. Nigira Masaka hariya ku ishuri ryitwa Skejabwe Secondary School ara muri Masaka district. Hanyuma nibwo Imana avuganye nanjye n'imperezo utawuswara kwihananya kuri burya ntiwakwana icyo utaramenya. Baramese nawe Didi urareba ibyo bintu kandi umukozi w'Imana nkaho ngapfa ko nta girlfriend ifite ngudabisha mu bikorwa kurebesha amaso gusa. Imana ibona yuko Didier ntashobora kwihana icyo ntarisobanukirwa, ubwo iranyisangira. Inyisangira ambwira ngo muri Matayo 5:28 nureba umugore wundi ukamwifuza uzamaze gusambana mu mutima wawe bisobanura iki? Ntabwo icyakibarwa kikiri mu bitekerezo, kibarwa iyo cyageze mu mutima. Kubera iki? Kuko umutima ufata umwanzuro kubera ko wakira ibyo watekereje. Iyo mu bitekerezo byawe utekereje nabi ukanga kubyakiza umutima wawe uba ukuyemo inda y'icyaha, kuko icyaha kikwiye gukura kugira ngo irari rirakura rikabyara icyaha. None magambo icyaha mu gihe kitaravuka kivukira irari ry'icyaha kizira mu bitekerezo. Ibyo utekereje, ibyo uhaye amaso, iyo ubihaye umutima ukabitegwa binemedita uba uri kubereza umutima. Iyo umutima ubyakiriye ugashaka amahirwe yo kubisha mu bikorwa, mu ijuru barayuko wagikoze nuko utaragira amahirwe yo kubisha mu bikorwa. Rero icyaha ntabwo kivuka ukigitekereza, kivuka ari uko igitekerezo cyawe gihaye umutima. Niyo mpamvu Salomo ari kwandika muri 23 Imigani umurongo wa 7 ngo uko umuntu atekereza mu mutima we ni kwari. Bivugwa uko utekereza mu bitekerezo byawe ntabwo uraba wowe, uzaba wowe ari uko ibitekerezo byahuje n'amaranga mutima. Umuntu agizwe ubugingo bw'ubugizwe n'ibitekerezo n'amaranga mutima. Ushobora gutekereza nabi kuhereza umuntu umwambaro ku mutima wawe tubyiyumvamo ukahita wanga kubikora. Mani magambo Imana ibara yuko utabikoze, ariko utekereje umuntu uko umutima wawe ukwiye kubikora. Imana ibara yuko wabikoze usigaje amahirwe kubishira mu biko. Rero Imana inyereka uburyo masambana kandi nta mukobwa ndakora. Ngira Imana mbabarira. Sanga narebye abachina ndeba birabura pornography za telefone hana hari abazireba, hari n'abandi bazisoma telefone hano. Ntago navange muze kubyumva. Imana ishobora yuko buro buhanya bunyuraho si ukwimeninda nuko ngo benshi baboho, kuko Imana ishima yuko tunyura mu bikomere ngo tuzomora ibikomere by'abandi. Kristo Yesu nashimwe. Aho ngambwira Imana rero menye yuko nari umusambanyi, numva yuko umusambanyi rero wabishize mu bikorwa, ariko uyu bireba umubiri wawe urareact gusa nk'uri mu gikorwa na opposite sex ureba. Rero Imana irambwira ngo wari umusambanyi. Mitasobanukirwa Imigani 28:13 haravuga ngo uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura akabireka ubazababarirwa. Ubwo ubyatura ntabireke nta mbabazi kubera ko abayibesha imbabazi. Dukwiye kwatura mu mitima yacu twagambiriye kubire. Kristo Yesu nashimwe. Hanyuma ndiko gufata umwanzo wo kureka kureba porogarafi nyuma y'imyaka 2. Umwuka wo kwikinisha uramfata, ariko ukuruwe no kureba pornography. Ngira Imana ndashaka kubohoka kora imaze kuhabwa kuyobora urubyiruko muri ADPR gitangira burange mengo. Nari ndi muri sina 6 bamakora urubyiruko bazi bavuga abantu kwikinisha ntazi byari byo, kuko gihe narebaga porogarafi ntabwo nikinishije. Nyuma y'imyaka 2 narabiretse Diamond nari muri research sinzi uko nabiguye ibintu ntangira kureba muri computer lab nkareba ibintu bidasobanutse. Umubiri uraka kwikinisha mbyiga nta wundi mbyigiyeho. Aho ngaho Diamond rero kugira ngo mureke byawe nka kwa kundi Diamond yirukanye azanye abandi barindwa murusha imbaraga, byansabye kwiyiriza kureka porogarafi ntago niyirije. Nahawe kumenya mfata umwanzo wo kubireka, ariko kuyikinisha byansabye amasanisho yo kwiyiriza. Nyuma y'ibyumweru 2 nkongera nkabigwamo. Naje kubwira Imana ngo ndarambira kuko sinashaka kugukura nishushanya. Didier mu bantu batishushanya, nimvuga ikintu mba nkivuze. Mvuze ngo ndaguha nubwo byaba bincitse ndaguha. Abantu banzi nuko biri. Siko bimeze? Nubwo byancika gakubira ngo guhaye ibitwara 5 nayo afite miseba gusigana 0 kweri sagwa gusa nibyo mvuga. Yo tubivuga rero guhagarara mu gukiranuka birashoboka ukaba mu buzima uri nk'ikivajuru uri umusore bakureka base uyu musore abigenza turi muzima ntabwo uri muzima nk'abandi. Yosefu yari muzima nk'aka. Haleluya. Birashoboka gukiranuka
mu cyambaye umubiri ukaganzwa na mwuka ukicisha ingeso za kamere umwuka wera. Umwuka wera ngo mwicishe mwuka ingeso za kamere kugira ngo murame. Mani magambo ni twemera umwuka kuganza kamere, kandi kamere ihari igasa nk'idahari. Kwibaho wakabanya amahirwe yo kwiba umubiri ukaka cyangwa mwami ndagukoze isoni hano nyongera agatege, Imana ikongera dose ukahita ugira self control, maîtrise de soi. Noneho bakagira ngo wowe ntabwo ujya ugwa nk'abandi, byagusha abandi ko bifite ko no mu gitondo hari n'umukobwa harimo ntereta mu gitondo, nabona ntabwo byavamo, ntabwo nakwigenewe. Ibyo baze kubabwira ni ukubera iki? Mbahaye mfite amahirwe yose, nta byaha ntakora, nemeye kuyoboka kamere. Kuba twarakirijwe si uko kamere yadukuwemo, ahubwo biratubwira ngo mwicishe mwuka ingeso za kamere. Abantu biyirira ngo ngewe ngo ntabwo nakora cyane, nindo ngo ntabwo wagikora. Uwemere kamere byakunda. Muri wowe harimo ubushobozi bwo gukora ibyaha byose kuruta na Satani, ukamubikuruta Satani. Muri wowe harimo ubwo bushobozi, harimo n'ubushobozi bwo kuruta abamarayika ugasa n'Imana. Niyo mpamvu tubwira muri Petero wa mbere 1:14 ngo mubere nk'abana bumvira, kuko yaduhamagariye yera aba ariko namwe mubabera mu ngeso zanyu zose. Turi gusabwa kubabera kuruta ibizima n'abakuru, tukababera nk'iyicaye kuri ya ntebe. Murumva ubwo bushobozi butari muri wowe. Ntabwo Imana igusaba ibidashoboka, isabwa ko tubabera mu ngeso zacu, ntabwo ari muri zimwe. Ntabwo ari dusaba ibidashoboka, idusaba ibishoboke, ibiri possible. Ntabwo dusaba ibirenshoboka, ibishoboka nibyo dusaba. Nuko Pawulo yavuze mu Filipi 4:13 nimugire ikibazo, ibyo Imana ivuze bino birashoboka, kuko si imbaraga zacu ahubwo dushobozwa byose nande. Yavuze bimwe se cyangwa avuze byose? Dushobozwa byose na Kristo Yesu. None ko iki bitajya bishoboka buza busanzwe, nuko twebwe tutemerera kumwiha we, tumwiha gake. Niyo mpamvu kuyiha Imana ni kwikubona, na uko uyihaye ni kwikubona. Mose yatindanye natangira gusa nayo, asubiye muri bene wabo ngo hisha mu maso, turabona utangiye gusa niyo watindanye nayo. Iyo utindanye nayo usa nayo, imvugo yawe yahinduka iy'ubumana n'Imana. Haleluya. Imana abwiye Yeremiya ngo Yeremiya wereka nkwereka yuko bishoboka kumera nkanje, akanwa kawe kakamera nk'ak'Uwiteka, kakarenga kuba k'abamarayika n'ibizima, kakaba nk'akanje. Numenya gutandukanya ugakura ibishimwa mu bigawa, akanwa kawe kazahinduka nk'ak'Uwiteka. Ibyo uzavuga ntibizagwa ku butaka, nzajya misoza nk'uko Samweli yahanuraga ntibigwe ku butaka. Kubera akanwa kawe kahinduka nk'ak'Uwiteka nukora iki kiguzi, nukura ibishimwa mu biga. Kristo Yesu nashimwe. Hano rero Petero arabwiwe ngo Yesu araba okay. Kwa 22:30 na kangahe nerekera ku musozo. Aramubwira ati Petero, ndakubwira yuko uyu munsi ubanza wumva ko Petero apinze Yesu isengesho rye. Nupinga amasengesho y'inkunga bizagusohoraho unagwe. Suko Imana ishimiye kuguzemera yuko ugwa kugira ngo gukure mu bwibone. Ubundi ubwibone butuma Imana ikurwanya, ntabwo igwa Satani ubwahira kwisekurira. Niyo mpamvu mu bintu ntinya kwibona kwatuma Imana indwanya. Ngira Imana nshoboza kuba mu buzima umwishimira, mparane kukunezeza, kuko abishimira kugwa kwanjye Didier abanyifuriza kugwa, n'abashaka ubugingo bwanjye bifuza ko Didier yaguye mu byaha, urebe ko yacece kumera nk'inyundo iri gukubita ku mitima y'abamwe, bakumva Didier avuga nk'umwibone. Hoya, uwirata yirate Kristo. Mba ndata Kristo uri muri je, kuko Paulo yavuga yuko yirimbanira kubaho ubuzima butamurega ikibi imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Mu byakozwe n'intumwa 24:16 yavuze ngo ndabihirimbanira, ntabwo bitaba amategeko n'ubu nsunika. Guhirimbanira kuba mu buzima buhamya ko Kristo ari muri nje, imyitwarire yanjye ikaba itakiri yanjye nka Paulo ari Kristo ugaragara. Abantu bareba urukundo afite bakabona rwa Kristo si rwa Paulo, bareba kugira ubuntu bakareba n'ubwa Kristo. Birakwiye yuko mu buzima abantu bareba Kristo muri Petero, bakareba Kristo muri Papa Jean, bakareba Kristo muri Mama Pasteur, bakabona Kristo muri Mama Cyabati, bakareba Kristo muri Rizinde, bakareba Kristo ukurira akabona Kristo muri wowe, imvugo bakumva ni ya Kristo. Utangira ikibi abigira imbere y'Imana cyangwa abantu iminsi yo mugirunya barabanga kubirwatira. Bane bagabo ngo bafite inzara n'inyota byo gukiranuka, amaherezo ntabwo ari ukunanirwa ahubwo ni uguhazwa. Matayo 5:6 ngo bafite inyota n'izo byo gukiranuka, amaherezo si ukunanizwa ahubwo ni uguhazwa.
duharanire kuba mu buzima Imana ikurebe ntiyicuze impamvu yakuremye. Aricyo bitwaye kuba mu buzima ukaba mu isi ukabangamira Satani kuba irimo akavuga uyu ngo namwica nte. Imana yose kunyongorera bambwira ngo nguhaye uburinzi nk'ubwo nashize kuri Elisa kuko ibishaka ubugingo bwawe ni byinshi. Ntabwo wibaze guhabwa uburinzi buruta bwa umuyobozi w'iki gihugu kuko njyewe ndindwa n'abamarayika barinda ijuru. Reba ingabo zari zije gufata Elisa z'Abasiriya zahumishijwe amaso n'iz'umwuka bituma bazigabura zisubira zitarwanya. Ahubwo ntabwo tuzongera gutera Isiraheli baraducanze. Twasanze hari ubarinda kandi nta kazi muri gavumenti yahawe. Ijuru rigwereza uburinzi hanyuma Imana ikanakurindana n'umuryango. Mama wanjye aherutse kubagwa ibibyimba bibiri mu mara yo hejuru. Biragoye kugira ngo ubagwe operasiyo nk'iyo ngiyo ube uri muzima. Ariko Imana yaretse kubimwe najyana mu masengesho najya kubwiriza umuhanuzi kazi arambwira ngo umva Didi Imana irambwiye ngo nyoko imukuriyeho urupfu wakanyuze mu kubagwa bitewe ngo kubwawe kubwanjye. Ntabwo nasobanukiwe ibyo bintu bisobanukiwe neza. Mama wanjye ashize ukwezi abaga operasiyo bamubaza mu gihe cy'amasaha 6 tuvugana nyuma y'amasaha 6 akifite ikinya arangorekanye rende huko amaze gukora operasiyo bambaza ibyimba bibiri. Mama wanjye amera neza ubu ni muzima. Operasiyo yanyuzemo Imana yemeye yuko yinyuramo ariko uramugarura. Imana iravuga ngo si kubwe ngo ni kubwanjye kandi ntabwo nari uko naseze ahubwo ni uko nayinejeje. Ba mu buzima bunezeza Imana ikurindane n'ibyawe. Haleluya. Ihereza Imana akazi utaseze. Reba amagambo akomeye turi buvuga duhagaze ariko mbere yuko tuvuga duhagaze ari mu mubwiriza 2 baba turikuriyeyo 2 murongo wa nyuma. Mubwiriza 2 murongo wa nyuma aho turahasoma duhagaze. Mbere yuko rero tuhasoma mwumva yuko Satani adakoresha abangahe bose akoresha ababyumvishe kimwe nawe. Ikindi ababyumvishe kimwe nawe bakwiye gukora amasezerano nawe kandi iyo bakora amasezerano nawe arabahemba. Niyo mpamvu usanga iyi si ibagwa neza abasataniste batwara amamodoka yose bashaka amazu yose bashaka indege bazigenda kuko bashaka ntabwo isi bagora kuko n'abisi atari babyumvishe kimwe. Yesu aravuga ngo rero iyo muba bisi isi ari kubahira igiteye agahinda ni uko utari uwisi ariko ugashaka kuba mu buzima bw'isi. Niyo mpamvu rero isi itaguhira kuko Satani ntakubara mube apfa kugukoresha nk'igikoresho cy'isoni nkeya. Ndangirize kuri umurongo rwako rwa 2 rwa Timoteyo 2:21 ngo umuntu wese niyiyeze azaba igikoresho cy'icyubahiro cyerejwe gukoreshwa imirimo myiza yose kandi cyatunganyirijwe nyiracyo. Umubwiriza 2:26 narimo mvuga rwariko rwa 2 rwa Timoteyo 2:21 ndangirizaho havuga yuko hari ukuba igikoresho cy'isoni nke ni umuhanuzi utaba mu buzima bwo kwezwa utikiranura ushaka kuba n'abantu bose mu ntambara ushaka mu matiku. Aho ngo buri gikoresho cy'isoni nke kuba araho impano z'Imana izagukoresha. Ariko reka mbabaza turakunda abantu bari hano batega amatwi kugira ngo yakonfize abantu bagira ivemo. Aho uravuze ngo umuntu wese cyangwa n'abantu bake yavuze umuntu wese wari wowe niyiye akitandukanye nibidatungana azaba yikuye mu mubare w'ibikoresho by'isoni nke azaba ajya mu bikoresho by'icyubahiro izahabu cyangwa ifeza. Kugira ngo ni umuntu bigira mu ruhare ni uruhare rwawe ni wowe uhitamo kuba igikoresho cy'izahabu cyangwa ifeza. Nabigizemo umuhigo mbwira Imana ngo 2023 mpindura izahabu ngiye kurangiza mbwira 2024 noneho mpindura diamond. Pastor Caleb uzamubaza hari uweretswe aramubwira ngo nabonye Didi mbona hari diyama imwakiraho. Mbwira Pastor nabigizemo umuhigo nabwo Imana impindure diamond. Urumva ko batangira kubyereka wahinduka nawe diamond narenze urwego rw'izahabu. Ibi simbabwira kubirataho. Pastor yarabinyandikiye mbwira ngo reke message ngo hari uweretswe ndi mu materaniro mbwiriza abona diyama iri ku gahanga kanje yaka. Narabwiye Imana ngo ndifuza kuva 2023 wangize izahabu ndifuza no gukoreshwa mpindure diyama. Ndashaka inyata yanjye ntabwo ari ibyisi nifuza kwa mubuza amaso y'Imana zake nk'inyenyeri iteka ryose ndabyitoza nyikiri hano ndabyitoza hano kuzaka nk'inyenyeri iteka. Diyama yakirihe barasa ubururu. Muzi uko ubururu ari wo muriro waka kuruta ibindi bize physics. Umuriro w'umutuku ni uheruka uw'umuhondo ugakurikira uhereye hejuru uhagakurikira w'umweru uw'ubururu niwo ndani niko gushyuha kurenze. Rero ugeze ku rwego rw'ubururu ubwo nusaba andi manyenyeri gusa wongerwa. Nifuza guhora muri ubu buzima Imana ngo ndindire muri ubu buntu bwawe no mu ntege ntiyazanje zajya mbwira Imana ngo Mana ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro yongera imbaraga ntagukoza isoni bwakaba ari ubuzima ngo wibira ko hagati yirinde kugira ta bisobanura ko kugwa birashobo utabayema ariko ntiwemerewe kugwa. Kristo yagize intege nke ariko ntiyaguye ngo data yuko mbishaka bibe bikwe ubishaka. Haguruka dusengere muri amagambo
umenye ko abakoreshwa na satani hari abakoreshwa na satani ari ibikoresho by'isoni nke. Satani akavuga rero uyu ni umukozi w'Imana ariko bamuza bw'uburyarya no kubeshya ugusamana ntacyo mubwiye nuko ari umuhanuzi reka mfe kumukoresha nubwo ntamwishyura. Satani rero akaguhindura igikoresho ntabwo akubara mu bantu arwanya. Nongera gusanga ari bitwa abakozi b'Imana b'abatekamitwe bambara neza bafite amamodoka batishura inzu babanje kuruha aragenda agafera umuntu akavuga ngo dore ufite ibibazo mwereka nkurongore hanyuma nkukore deliverance kandi utange na televiziyo yawe unyishure n'inzu akahita abikora umuntu n'umutima mwiza kandi ugasanga afite impano z'Imana isi ugasanga mbese Satani abo ngabo bariyishuriza ntabwo barinda kwishurwa n'Imana kubera ko ntabwo Imana ibabara. Na Satani we rero ngo ntacyo twakaze yagiye tazabaruka muzaheruka mubaye abanyu. Rero Satani agukoresha atakwishura niyo mpamvu nanze gukoreshwa n'Imana ntishurwa nayo ndi full time minister nta muntu utabiriza nishura rent. Imana yambwiye ngo ntuzanga amaso nyoko nubwo ari muri Amerika ntama wanjye ntacyo musaba ndiyishurira inzu. Hanyuma abantu bakose no dide ni gute waba ni guhaye kazi ufite ko tubona umeze neza umeze nk'uyafite amafaranga ndabwira nzewe nkorera ijuru riranyinjiriza iyindi business nakora reka nyibabwire uremere na kuyikorera. Imigani 19:12 nguba bari umukene abagurije Imana wakora business yo kuba manirenda ukajya uguriza Imana yihemba neza ntiyambura banka zo harigeze gukubitisha cyamunara utarayabona bitewe n'amasezerano tumvikanye nayo. Imigani 19:17 aravuga ngo ubabariye umuntu ufite icyo akeneye ukabona hari icyo umurushije mwere se ukagira icyo ubugurije Imana nayo ngazakwitura mu gihe gikwiriye. Iyo ni business iri mu Migani 19 yigerageze uyongere kuyo wajya gukora. Reka nsubire mu iyo business yigerageze uyongere kuyo wajya gukora iki nubona mwere se hari icyo akeneye n'amazi yo kunywa yamuguri uzabugurije Imana. Iyi business ntihomba ihemba neza iyo business murayumva nayo iri muri business nkora mbonye mwene data ari icyerekana ifite icyo murushije ndagikora sindinda kubikora mbikora kubera yuko nzi uko ari business nkorana nayo shaka gushimwa nayo nubwo utashima uzi uko nagurijeyo. Rero ningira ikibazo nzishuzayo kuko sinahaye umuntu nahaye Imana mu muntu ko mwakumsha bene da iyo business hari icyo batwaye umurumva arubwo ikomeye gutanga kucyo ufiteho hari icyo urushije mwene se iyo business urumva idakora. Ntuzarinde ko umuntu ubona mwene se ari itakeneye avuga ngo ntago nagira urukundo rw'Imana rwaba muri wowe rute ndarangije muhaguruke dusenge muri iryo jambo tugiye kuririmba. Iyo ndirimbo turayiririmba tuvuga ngo kuva ubu sintu nyibizabejo kereka niba ibyejo ari wo bifite ariko dukwiye kumenya yuko ibyejo biri mu maboko y'Imana. Ya mubwiriza akanwa kuri gatatu avuga ngo dusome duhagurutse ntacyo bitwaye badusomera tuharirimbe. Umubwiriza akanwa kuri gatandatu dide ndarangije ubuhanuzi bwa rubwo umenya umugambi w'Imana mu kugeragezwa kwawe. Satani abashaka yuko ucogora hanyuma gukoresha ucogoze n'abandi. N'Imana ibishaka yuko ukomera igukoresha gukomeza musobanukira ubutumwa noneho bw'umwihariko niba wibagiwe ibindi iki gitwari ngo umugambi w'Imana mu kugeragezwa kwacu ibishaka yuko duhagarara hanyuma nidukomera tuzakomeza abandi nidukomereka tuhakura umuti uvura ibikomere tuzawomora ibikomere by'abandi mu cyo cyo gukomeretsa abandi. Haleluya. Ariko nugwa Satani nawe afite umugambi wo kuzagukoresha nakugwisha uzagusha niba unaguye ntuharanire kugwisha abandi ahubwo haranira guhaguruka n'izina rya Yesu uba mu buzima Satani umubangamiye. Aba rero nibo Satani arwanya abande abanze gukoreshwa nawe ntago bemera kwamuza bwa by'ibyaha iyo baguye mu cyaha barahaguruka bakiyuzuza nabo bakagira amahoro. Aba rero Satani abashiraho ijisho nibo rwariko rwa kabiri rwa Timoteyo 3:12 avuga ngo abashaka bose kujya bubaha Imana bari muri Kristo Yesu bazarenganya kurenganywa n'intambara Satani tuzamurira kuko twanze kwamubuza bwo kumwubaha ahubwo twahisaba kwamubuza bwo kubaha Imana kandi turi muri Kristo Yesu. Hari rero kwihangarira ibikugerageza Uwiteka azaguha inkomezi kandi zo gukomeza n'abandi. Dusomera aho ngaho mbabwira umusaruro wo kunezeza Imana muri icyo cyanditswe dusenge digenda arangirije kuko unezeza Imana ari we ihubwenge atasengeye no kumenya ikamuha kumenya atasabye n'umunezero ikamuha n'umunezero ikamwongera ariko umunyabyaha yego imuha umuruho yego wasarure arunde yego abona ibyo guha unezeza Imana nubwo bagarukira baratubwiye ngo unezeza Imana ngo imukorera iki imuha ubwenge ikamuha umunezero ikamuha no kumenya
hanyuma ikamwongera n'ibyo umunyabyaha yaruhiye Imana imuha kuruha yamara kubirundarunda kandi ngo iyi nzu maze iminsi yubaka yihereza umukozi wanjye amaze iminsi bamwirukana kandi yimuhereza utamwishyuza akahita yikura ngo ninjye wayiruhiye ariko Uwiteka arambwira ngo nyiguhe. Rero hari igihe yanyaga bayo hari n'igihe nanyaga none n'abapagani bavuga ngo unezeza Imana bimuha kumenya umunezero n'ubwenge ariko noneho ntigarukiraho iby'umwuka si byo gusimuha ahubwo imwongera n'iby'umubiri. Hari n'igihe noneho ibinyaga mu bapagani baruhiye ikabanyaga. Ibi bintu babwira ngo bigerageze urebe impinduka. Ndi mu buzima mfite ubuhamya yuko hari abantu benshi banagiye inyaga ikanabategeka no mu nzozi kavuga ngo ndi guhatwa kuguhaya amafaranga uku kwezi kwa 10 ntabwo ari umupagani wayanyoheje ahubwo nibwo mwivugabutumwa arambwira ngo mbere ko nakiri umushahara numvishijwe irimbira ngo nguhereze umubare w'amafaranga imitwaro 24 sanga rente ya imitwaro 22 ndayibonye furahi cya 10 mbwira Imana mvuye mwivugabutumwa ngeze hano umuntu arambwira ngo bambye ngo nkweze hano amafaranga basa nindo ayohereje umuntu uri Dubai ufite nyine uri hano hafi ari amakere kandi umuntu ntajya ampereza amafaranga nawe se byaje gute kugira ngo yamara ngo mbere ko nakiri umushahara numvishijwe irimbira ngo nyaguhereze umubare w'aya mafaranga nanjye reka mbabaza baya ngo byari kuri Eliya gusa nawe byakubaho wemeye kwa muvuza bunezeza Imana. Hari abantu inyaga hari n'undi uri muri Amerika Imana amurotesheje mu nzozi nari ndwaye muri iyo minsi kamera ari ukuntu iramurotesha arambwira DJ ndi turazere de mata saa 9 z'igicuku ko mbyuje hari umbyukije Imana yimbyukije cyakwenda ukoreshe nomero kuri mobile money Airtel cyangwa MTN nawe ngo zose ziriho yohereza $50 amadolari 50 ariko ngo nsubiye kuryama Imana ari inkanguye ndavuga Imana yongeye kunyemeza uburyo yashatse kumpa nawe itanyuraho. Mama wanjye ndimubwira yuko ari umuntu wantunguye wishuti yaranga ngo birashoboka uwo ngo se ko atajya apfa kuboneka no kuvugana nawe ndavuga nanjye ntitupfa kuvugana n'ubwo apfa no gukwita ibyigisho byanjye ariko yarambye ngo Imana imukanguye wabaye mu buzima uzaye butuma abantu bakanguka ku bwawe bamubuza bunezeza Imana igira abantu izaje guhangayikisha Alexi aba yanakugurira ikoti kandi aragiye kuryigurira siko bimeze none hari ubuzima wabamo ukaba mwisi nk'ikivaju bagasase ujya ubikora nta muntu wese korose kuko mwijuri kuri payroll ijuru iraguhemba rigoreza no kumpamba nago rirampemba kuko nimwabura ibyo kumva ariko bubaye mu bwo kunezeza Imana uyishira mu ideni byo gukora ibiruti byo wayisabye ndetse n'ibyo wibwira idashingiye ku mbaraga zawe ishingiye ku mbaraga zayo nyinshi zikorera muri twe. Ubwo dukwiye gusenga ngo imbaraga zayo nyinshi zibe nyinshi muri niziba muri twe tuyishire mu ideni ryo gukora ibiruti byo tuyisaba n'ibyo twibwi Abefeso 2:20 tuvuga duti mwami